Undi burya ni igihango ubinati umbe ni banga wanga bandi gira musarika nukureme na mwida chubangana na mwitungi jichagate na mwichagura mishuru sangi sesu jisendere Abanyarwanda abanyarwandakazi inshuti z'urungano tuziradiyo zaradijwe ry'impinduramatwara ndabasuhuje mugira gatimba cy'impinduramatwara ndabakunda cyane mwe tungana mwe dufatanije urugamba ruko buri gihugu cyacu mwebwe mwitanga mutagaruka mwe mudaharanira inyungu zarezo zose zabiza ubutegetsi cyangwa se imyanya mu butegetsi mushaka kwitangira generation izaza kugira ngo tutazahura n'akaga twahuye nayo nako kugira ngo nibura nabo karinga tuhanganye nayo itazabambara nk'uko natwe twambara yambara n'ababyeyi bacu dushingura buri munsi runaka yagenda runaka yagiye mugira gatime cy'impinduramatwara kandi mwiyangire rungano ndabakunda kandi ndabazirikana cyane mwebwe muri wacu mwe muri Kigali mu Rwanda mwe mu ruhengeri rw'umurera mwebwe muri mu bufundu nawe mwese muri ahantu hatandukanye mutara n'ahandi henshi hatandukanye ndabakunda kandi ndabakumbura mwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyane ari mu mashyamba ya Kongo mbazirikana kwanyu kandi agatima cy'impinduramatwara n'urukundo mwagaragaje igihugu cyanyu mu musanzu ukomeye mu kwibohora kwa Rwanda mwe muri bihugu bitandukanye Uganda muri Tanzania hirya muri Kenya abari mu Burundi abarundi abashiga ntahenda basuhuje mugira agatima cy'impinduramatwara kandi mu byo mwibuka bene wanyu w'abanyarwanda mugira agatima cy'impinduramatwara namwe so abari rusaka muri Zambia ndabasuhuje mwe muri Malawi ndabasuhuje muri Zimbabwe ndetse muri Afrika y'Epfo sindi bagiye kamarade muri Mozambique hariya imaputo ndetse na hakurya inampura ntabwo namwibagiwe ntabwo nayibagiye mugira agatima cy'impinduramatwara kamarade ya Disabeba muri Ethiopia mugira agatima cy'impinduramatwara numvise ko baba byarabamuhoze kandi rugaba batsindwa bari kubambura intwaro muzi bambure bashishikaye n'abantu batagira agatima cy'impinduramatwara ukwikanyiza gusa no gusenya amahoro ya Afrika mugira agatima cy'impinduramatwara reka nsuza ari mu Burayi mu Bubiligi ndetse ipari mu Fransa nsuje bari mu Budage I Berlin ndetse gasuhuza n'aba Stockholm muri Sweden n'ahandi hatandukanye za Mjölby za Hanosand abantu bari za Kiruna za Imeo ndabasuhuje cyane ore bro mugira gatima cy'impinduramatwara nsuhuje rero abari ahantu hatandukanye Netherlands ndabasuhuje nsuje bari muri Norvège abari muri Finland iruguru mu Burayi ndabasuhuje mugira gatima cy'impinduramatwara namwe mwese muri Australia aho ngaho nyine ndabasuhuje mugira gatima cy'impinduramatwara muri mu gitandukanye muri Australia ndabasuhuje suhuje abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abari mu Bwongereza n'ahandi henshi hatandukanye ndabakunda kandi mugira gatima cy'impinduramatwara nabimeye mu rungano so mwese sinzi niba ushaka kuba mu rungano nawe niba ushaka gufatanya n'abandi ugataha ariko twamaze kumenya ko ntawe uzibera gutyo adataramana n'urungano ntabwo umuntu ashobora kuba adataramana n'urungano kandi urungano buriya turimo benshi turimo abakambwe turimo abasore turimo abana batoya turimo n'abakecuru abagore bamajigija rwose barahari nabo bari mu rungano twese turi mu rungano rero muri kirungano twitange cyane ndabwira abasore n'inkumi ngo twitange ducure ababyeyi bacu tubohore n'abandi umwanzi yagize imbata nababwiza ukuri wacu ubukene buranuma umwanzi yikubiye buri kintu cyose gishobora kwikubirwa abasigaye ni abacakara ubu ngubu nta kindi nyine yabigishe gutega amaboko ngo yabahaye bo bahaye ikibwana cy'ingurube n'ibitangaza kubera ko niho bageze kugira ngo mwabonye ibyabere ku kiri ejo bundi cyantwari bati yararamye ku myaka 43 bati naho yaratinze
bavandimwe mugira gatima cy'impinduramatwara kandi mwiyangire abantu bacu bakorewe bakene gutabarwa ndabwira mwe muri mu Rwanda namwe muri ahantu hatandukanye kuko impinduramatwara si yawe cyangwa se bariya ahubwo impinduramatwara ni ya bose ese wabushaka gushyikira urungano wabushaka umwe mu rungano se ushobora gutelefona kuri telefone kamenyetso ko guteranya 463 97 6931 nimero iri kuri WhatsApp ushobora kwihamagara bisanzwe ari mu karere namwe nzabaha nimero isanzwe ya hafi mushobora guhamagara cyangwa se mushobora kwandikira cyangwa se mukabona ku buryo busanzwe so hari uburyo bw'inshinzi ejo bundi aho nzabaha na email nzabaha ibintu byinshi bigiye bitandukanye Facebook aho mushobora gutanga ubutumwa bwanyu ndetse no kwandika gose rero bavandimwe mugira gatima cy'impinduramatwara ndabakunda kandi mbazirikana buri munsi uyu munsi rero turaza kureba ku bijyanye n'ibiganiro ibiganiro biri bihari hagati ya RDF M23 ndetse na leta ya Kongo ngira ngo tugomba kujya tumenya twebwe bibatukana byisobanurira mbere ntidutinde kugira ngo tumenye umwazi duhanganye wari we ikintu cy'ibiganiro ngira ngo mwebwe abakibuka ibyo mu Rwanda ngira ngo murabizi ibiganiro ni ibintu bitaje ubu ngubu mu karere ariko nyine kuganira abantu bafite intumbero imwe nubwo mwaba mutemeranya ku bintu ariko intumbero aba ari imwe cyangwa se tagitaba ari imwe niba ari ukuvuga ngo ni kuzamura ekonomi y'igihugu wenda tukaganira tuvuga ati wowe uri capitaliste ngiye n'umusocialiste cyangwa se meze gutya ndumva ariko twabigenza abantu aho ni kuganira babishoboka ariko burya abantu bafite amahame atandukanye n'ahabanye ntibishije bashobora kuganira ndabibutsa igihe intwari kayibanda na bagenzi be nka bagiteye kidateri gushema n'urwagwa bageragezaga kuganira basaba ntuza leta yariho cyangwa se leta y'ubwami kugira ngo baganire rihunze bagara guderi bwami izo ndatwa zaravuze ziti nta kintu dupfana n'abahutu twebwe keretse ko ari abagaragu bacu twarabatsinze abami babo turabashahura tubambika karinga nta kindi kintu tuganira ntabwo kuko na Kanyarwanda ubwe ntabaho baravuga ati Kanyarwanda ninde uwo mugore witwa Kanyarwanda ninde uwo mugore yabyaranye nawe gahutu gatwara gatutsi ninde bavuga bati abantu nta kintu dupfana so niyo mpamvu ibiganiro bitashobotse kuko urumva ko nyine bari abantu bafite mu byukuri babona ibintu ku buryo buhabanye cyangwa se bafite n'intumbero itandukanye umwe yaravuga ati mwebwe murabagaragu sitati yanyu ni ubugaragu unakavuga ati ariko turangana nk'abanyarwanda nta nubwo arega abantu bari bafite bari abanyakubahwa kayibanda ndetse n'abari bagenzi be icyo bashakaga nta nubwo ari ukuvuga ngo bakureho ubwami bashaka baravuga bati ubwami bugende ku itegeko nshinga kuko n'ahantu nk'uko mubiri ibyari bimeze ndetse n'ahandi ko isi yari iri kugenda izamuka ndetse ngira ngo murabizi ko iyo nkubiri yabayeho cyane mu bwami bwa ruguru za Suwede za Noruveje byose za Danemarke bwose ubwami constitutionnaire nabo nicyo bashakaga ariko karengiranga none abandi bati noneho urumva ibiganiro ntibyashobotse kugeza igihe habaye revolution byasabye ko habaho revolution abandi bati ntituzategekwa n'abagaragu turahunze aho kugira ngo mudutekeretwe tuzahunga tuzagaruka turwana habaye ibitero by'inyenzi ngira ngo murabizi ariko ibyo byose ngira ngo nongere nibutse ko nuko n'abantu bateye ku buryo badashobora kuganira ibyo rero birashoboka ibyo rero birashoboka cyane so ikindi cya kabiri ngira ngo ni mu ntambara ya 90 mu ntambara ya 90 mwarabibonye mwe mwari bakuru cyangwa se mu bikurikira ubu ngubu uburyo ki baraganiriye baragenda abiganiro byo muhoro birangiye FPR itera sindege yanateguye igitero cya nyuma ariko biriya rero ngira ngo mwebwe abarwanya impinduramatwara ntimukajye mubisesengura ntatwe ntako tubisesengura nk'abanyamaranga mutima ngiye ntababeshye cyangwa se uko mbona ibintu kandi nako bigenda kurikije mu buryo buri militaire mu buryo militaire mbisesenguye ku rugero mbese ku ruhande rwa militaire kuko FPR mwese mwari muzi ideologie yayo FPR nta kindi yashakaga ni ya runari yaje muri ba Kagame ibikomangoma nka Kagame bumvaga ko nyine aho bantu n'abagaragu babo nyine bagomba kubategeka kugavuga ngo muraganira ntago bishoboka so aha rero ubundi ni igikorwa kiri excellent ngewe ku ruhande rumwe ni igikorwa buriya mu buryo bwa gisirikare cyangwa se n'uburyo bwa bwizi politiki
ni igikorwa cy'ubwenge RDF cyane giteguye atsinze gikomeye cyane kuba yarashoboye kujyana leta mu biganiro bagategura ya fase ya nyuma nitwe twite fase ya decision bagahita bagafata ubutegetsi mu minota nk'iriya burane igikorwa cy'igisirikare kiza cyane kandi koko giteguranwe n'ubuhanga gikozwe na neza ushobora kutemera buryo inkwara ariko cyangwa se kutemera urukwavu kemera ko ruzi kwiruka cyangwa se ibyakozwe tukabyigiraho gusa nitubirebe ngo nuko ari umwanzi wacu wabikoze ngo oya ni igikorwa kiri excellent mu buryo bwa gisirikare ubusanzwe ntabwo abantu kuganira byo ntibyashobokaga iyo ibintu bimeze nka kuriya ubundi nyeshyamba ikibikora cyangwa se abantu barwana icyo babakora ni ugutegura igitero cya nyuma simusiga cyakindi kisimusiga cyo gufata ubutegetsi akenshi ariko inyeshyamba iyo zigeze hariya 90% izo zitsindiye iyo ntambara kuko ziba zarasunitse leta ifite ibintu byose iyo zayigejeje rero kuri iriya fase burya ntabwo leta igishoboye gutsinda iyo ntambara kuba rero MND yaratsinzwe iriya ntambara byari normal kandi MND uko yari iteye ntiyashobora gutsinda intambara ntashobokaga nta butegetsi bwariho nta kompetanse yo gutegeka ntibyashobora ko batsinda intambara buretse n'ibyo ngibyo ariko na n'ubundi inyeshyamba zamaje kugeza leta ahantu hariya ntizishobora gutsinda iyo ntambara kuko ubwo inyeshyamba zaramaze kuzenguruka kera zarakugezemo zaragusege ntidushobora aha rero nagira ngo ngaruke ku kintu cyitwa kuvuga ngo kuganira ngira ngo nababwiye ko twamaze kureba ko ibiganiro ibyari byo bihuza abantu batemeranya ariko niba rafite intumbero imwe aho bashobora kuganira bigakunda ariko hano ariko iyo bigeze ku bantu babahabanye ntibishobora gukunda none se buri bitekereza ko RDF 23 ntabwo bashobora kuganira na leta ya Kongo bikunde umva icya mbere mpamvu bitakunda leta ya Kongo irarwanjira nka leta ishaka kugira ngo Kongo igumibe Kongo kibi igihugu M23 ku rundi ruhande irashaka kugira ngo bicare ku butegetsi bwa Kongo batike abakongomani bose nk'abagaragu babo cyangwa se bakate kivu yose bayigira igihugu cyabo babyomeje ku Rwanda cy'igihugu cy'u Rwanda aho bantu babiri rero n'abantu babiri bahabanye ni ibintu bibiri habanye bidashobora kuganira cyangwa rero ntabwo keretse ubwiye makenga cyangwa kabundi buretse Kagame n'abatana mworohera cyangwa ukiriza ubwiye Kagame uti ngo inube perezida wa Kongo kabarebe abe minisitiri w'ingabo umakenga wenda aho umugaba mukuru w'ingabo noneho yose murinda abe guverineri noneho ntaganda aze abe perezida w'urukiko rw'ikirenga noneho ntuza Dan Munyuza cyangwa se ibingira aze abe ministre wa interior noneho bampora iki azayobora intorewe na Rucago so simple keretse ari byo mubukeretse ari byo naho ibyo kuganira ngo ari kuvindi ngo baganira iyo ntibishoboka ikiri kuba ni iki muri biganiro icyo bivuze ngira ngo icyo event uri gukora ni ugukonsolida aho yafashe kuhaba kuhakwa gucukura imyobo kureka ita abasirikare kuhabyaza umusaruro ushobora kuhabyazwa bakikomeza muri ekonomi ukora espionage gucengera Kongo gukora diplomasi kugira gute ibintu byibije nibyo niyo ntambara iri kuba ariko nta kindi ubwo ni ukwitegura kureba icyo bashaka gukora niba nabwiye ko ubu ngubu barimo gutegura igitero simusiga kizaturuka mu Rwanda n'igihe kizaturuka nyine hari abafashe kuburyo bashaka gufata nyine kivu yose direct cyangwa se bakanayirenga bakajya mu zindi province kugira ngo nibiganiro nibiba bazabibaganira bagaruka muri kivu ngibwo narangira ngo byo narabibabwiye kandi muzabibona kirete ya Kongo nini imenye ibyo ari byo naho ubundi niko bizagenda so aho rero ngira ngo ibiganiro ntabwo biba bishoboka ngira ngo aho ngaho rwose ibiganiro ntiba bishoboka nkunda kubona abantu bavuga bati no FPR yayisha by'amasezerano ya Rushya FPR yabikoze nabi FPR abona abasirikare barivuga bakuru ndetse n'abanyepolitike bari bayoboye abandi none nge bwa mbere nabanje kumva ko ari politike ko ari ko babivuga muri public ariko naje gucukumbura sanga niko babibona ariko muri rusange ni ibintu rwose abanditsi benshi kuva mu ntambara zo za kera zose kuva mu bitabo by'abasunzu kugera kuri wa Mose donge kugera kuri ku bandi banditsi bitabo bitandukanye bya gisirikare n'iby'umutekano kugera nta hamwe
nta no mu mateka yose nta gi ntambara nkizi zigeze zirangizwa kugira ngo izi ntambara zirangizwa n'ibiganiro ari uko uruhande muhanganye rwatsinzwe kubera ko intambara zo zirangizwa n'ibiganiro ukaganira n'umuntu watsinzwe kugira ngo umwetegere nawe abe umwe muri community kugira ngo intambara idakomeza intambara ikarangira gutyo kugira ngo umugandire keretse yatsinzwe byarangiye nayo mpamvu rero nayo mpamvu nk'umuntu mugishishirwari intambara itarangiye nukubera ko FPL yatsinze urugamba rw'amasasu yibayirwa kurangiza intambara kwa ruko agomba kuganira gufata ingabo zatsinzwe ikazintegra mu zindi ngabo z'igihugu kuko baranabara abasirikare igafata hamwe mu banye politike ikabazana ikabemera gukora politike bisanzwe none ikarangiza intambara gutyo naho ubundi bwo nta kintu kigeze kuba kirangiza intambara niyo mpamvu gikomeje so ubwo rero naho kuri iyi fase bakirwana M23 na leta cyangwa se Kagame ni FPL na leta ntabwo bashobora kuganira kiretse nk'ubu barwanye noneho Kagame agatsindwa bakagirana ibiganiro gusa byo gusubira inyuma ntazunyira no gutera Kongo nibyo biganiro biba bishoboka naho ngo mu gihe gifite zabunagana mu gihe kirasingabo za Kongo zikiruka ibiganiro ntibishoboka nta biganiro bashaka ni kubayinga time ibiganiro byose bari kubayinga time gufata igihe gushaka igihe kugira ngo ubone uko urimbura umwanzi muhanganye nuko bigenda nk'uko ubu ngubu nta ndavuga nk'ubu ngubu twebwe urungano turashaka gutaha turashaka kubora igihugu cyacu ubwo ubwo se uratekereza ko kuganira na Kigali byashoboka nta kuganira na Kagame ntabwo byashoboka umugore gusaganira na Sebuja ntabwo byashoboka Kagame nashobora kuganira nawe niyo akubwiye ngo yica kuganira nawe abashaka kugira ngo akurimbure Niyo bingiye bafata abantu akabakura muri Kongo ni muze mutahe mugire gute yagirayo akabashira muri mutobo akaboza ubwonko akabahereza intwaro akababwira ngo ni mugende mugehe musubire kurwanya bene wanyu abo niyo bashira ku mirongo y'imbere ntiyagira ugaruka n'andi mungana n'umuntu amugira kuri zirangabo zatashye za sagiraga umunyari mu 1100 hari zatashye zimbese leta imaze gutsindwa abasirikare batashye bavugaga bati twe turabasirikare b'igihugu dusubiye mu gihugu dusubire mu gisirikare kuko twe turabasirikare b'igihugu ntabwo nta kindi ngo tugiye kongera tugiye ku rwego tugiye abanyepolitiki bazakora akazi kabo ubwo tugiye kongera dusubire mu gisirikare baraje ndetse bamwe bishaho bashaka kwica ariko benshi banarabaretse ariko uzi ko byagenze se muri zira ntambara zose za kito n'ahari aho hose zabasubira muri Kongo niho bantu bashize imbere babahakuyobora baha amaserija bose babahaye amaserija abandi babagira bate babahakuyobora cyangwa se gusubira mu ntambara niho bagiye mu mabato yagiye imbere barasana na bene wabo bose bashiriye abatarashijeho zarabarimbuye muzamubwira bahari ni bangahe mwe mubaze barashize ubwo rero nyine sinzi umuntu ugeze kuvuga mu nyari marara aravuga ngo Kagame akohereza ku rugamba agiye kwica nyoko akohereza akajya kwica nyoko so ubwo rero nuko bimeze ntabwo ari kuvuga ngo hari ku bintu mushobora kuganira so ngira ngo rero dufite urugero rufatika rwa bya biganiro byarusha so ngira ngo umwarabibonye ngo FPL ngo iri mu biganiro ngo bazanye ngo zarukaga ngo zije ku mujyi wa Kigali kuriya yari faza y'intambara yindi kuganira ibiganiro ni ukugira ngo nabiraka Kagame rero arimo avuga muri Kongo ni abantu bari bafite ideoloji itandukanye ntabwo bashobora kuganira icyo Kagame ashaka gukora nta kindi ni ukurangaza leta ya Kongo kugira ngo babanze bigarure zirangabo za Kenya zaje baziteze abakobwa baziteze ibiki amafaranga noneho zitangire zikore ku ruhande rwa Kigali noneho leta bayiburagize bayicuraganye kugeza igihe zacika intege bagafata kariya karere rero ibyo ari byose abegeranye na Kongo abashobora kuhagera abashobora gutanga ubwo butumwa kuba Kongomani kongera na Kongo ntabwo nivuga perezida Kisekedi niba abakongomani basanzwe abandi mugendana mujye mubabwira FPL yariyo kandi buretse na FPL niko bimeze ni rusange FPL cyari kurwa yakoze cyo kuvuga ngo irahanura indege ifitegura operation ya nyuma nta iranite ikintu kizihoze zisanzwe zikoreshwa ahubwo nge ikintangaza suko FPL yabikoze ikintangaza kugeza ubu nuko abategetsi batari babizi ko FPL zabikora ke ntababeshye nta ikintangaza ariko FPL yabikoze ikintangaza kugizana na magingo aya nuko abategetsi batari babizi aho ugasanga bari mu butesi ngo FPL ngo hano indege ngo yica amasezerano yarusha n'ese mu bande muzi ko inyeshyamba zinegosia ubuze bari ku negosia ngo bigende bite no abantu banegosia ni abantu bafite intumbero zitandukanye FPL yari ifite ibyayo rero ngira ngo navuze ku bya FPL ariko rukwarugira ngo ntangire kugira ngo mu byumvire muri Kongo ubuze FPL iranegosia na Kisekedi
bamufata nk'umurega n'umugomo kwinjira muri filosofi y'umwanzi uko atekereza ntaho ashobora kuganira n'abantu yitinjishije abantu yita ko batazi kurwana abantu yita ko kubura ubutaka atari n'ubwabo arega mwumve ko arega bari abantu bumva kubura ubutaka ari ubwabo kandi biyumvamo nk'abantu ba revolutionnaire tubashobora kuganira rero so rero mumenye umwanzi namwe mwimenye kuri iyo poe y'ibiganiro bavandimwe mudufanije urugamba ariko buri gihugu cyacu ibi muzabizirikane eda ngenza abanahari n'igihe tuzarwana na FPR kandi girabizi ntibakabishye nabi na ibyo bizi n'igihe tuzarwana nayo tukagira ku rwego rwo kuganira nayo ntabwo tuzaba tujye kuganira nayo kuganira ibyo ni ibintu bigomba kuba clear kuri buri muntu wese kugira ngo mutazajya munarangara ngo mwumvonye politiki iyo rangaje dushobora kuyikoresha ariko ntabwo tuzaba tujye kurwana tuzaba tujye kuganira uraganira se muraganira ibiki muraganira ibiki ko ari abantu bakubona uri umuntu uciye bugufi cyane washobora kuganira nawe igihe cyose Kagame cyangwa se FPR kubwiye ko nubona FPR ikugufata neza ngo muganire baba bategura uko bakwica kandi mwarabibonye n'igihe bakwica baraza bakitwara neza bakigira abantu beza ariko baba bagira ngo bagutege babone uko bakurimbura ibyo mujye mubimenya nta kindi nta ibiganiro hagati ya M23 RDF na leta ya Kongo ntibishoboka mugira gatsimba cy'impinduramatwara ndabakunda.